Yes, alright, how are you today? Ngo mumeze mute, byifashe bite aho waba uherereye hose, waba uri mu ntara nkusuhuza, waba uri Kigali nkusuhuza, waba uri hanze y'igihugu nkusuhuza, nkubwira uti yambo ese ngo byifashe bite, bimeze bite? Hano rero turacyarimo kwigira Kiswahili, twiga English, Icyongereza, twiga Ikinyarwanda. Yes, alright, ngo bimeze bite rero, byifashe bite? Uyu munsi rero twatuye kwiga ijambo gusoma. Yes, alright, mbibutsa ko rero tuzagenda tubahereza interuro ziri mu magambo tugenda tubahereza ngo gusoma, tubahereza interuro, yaba interuro iri mu Giswahili, yaba interuro iri mu Cyongereza, mu Kinyarwanda. Tuzagera tuzibahereza rero, tukigira Igiswahili, tukigira Icyongereza, tunabishyira ko mu Kinyarwanda. Ngo bimeze bite rero, byifashe bite? Uyu munsi rero twabazaniye ijambo kusoma. Yes, kusoma ni ukuvuga ngo mu Giswahili bavuga kusoma. Yes, English mu Cyongereza bakavuga reading. Yes, Kiswahili ni kusoma, English bakavuga reading, Kinyarwanda noneho bakavuga gusoma. Yes, ni ibintu byumvikana rero, gusoma Kinyarwanda, reading mu Cyongereza aho ngaho, mu Giswahili bakavuga kusoma. Yes, alright. Ijambo rya kabiri twabazaniye uyu munsi ni ijambo naryo rero rikunze gukoreshwa. Iryo jambo rero nta rindi, baryita muziki. Mu Giswahili bavuga muziki mu Giswahili. Noneho mu Cyongereza ho bavuga music. Mu Giswahili music, mu Cyongereza bakavuga music, noneho mu Kinyarwanda bakavuga umuziki. Yes, imiziki. Yes, alright, ngira ngo rero ubyumvise neza kabisa. Mwibutsa ko rero niba utarakora subscribe udacikanwa, ukagenda udakoze subscribe, igihe ni iki, kanda subscribe. Tujye twibanira rero mu biganiro byacu bya buri munsi bigiye bitandukanye, aho tuzajya twiga rero Icyongereza, Igiswahili, ndetse tubishyira mu Kinyarwanda, twiga interuro zigiye zitandukanye, twiga uko ushobora kujya ahantu ukaka serivisi iyo ari yo yose muri izi ndimi tuba turimo turiga. Kora subscribe rero, Hozaho TV, turabakunda, we love you so much.